Inkomoko y'insigamugani bateye Rwaserera. Mu mateka n'umuco by'u Rwanda hari imigani n'insigamigani zabayeho kubera ibintu bikomeye byabaye mu bihe byahise. Umwe muri yo ni uyu mugani uzwi cyane ngo bateye Rwaserera. Uyu mugani bawuvuga cyangwa se bawuca iyo babonye abantu benshi basahinda, bateza imvururu cyangwa se bakomeje kujya mu bikorwa by'akajagari. Ariko se Rwaserera ni iki? Cyangwa se niba ari umuntu yari muntu ki? Cyangwa se uyu mugani waturutse he? Kandi se ni iki cyatumye uyu mugani umenywa cyane mu Rwanda ukagira naho ukoreshwa mu buzima busanzwe, mu biganiro bihuje abantu n'ahandi? Amateka cyangwa se inkuru zivuga ko insigamugani yakomotse kuri Rwaserera wari utuye i Rusororo mu Bukaryi ahagana mu mwaka w'1700 ku ngoma y'umwami Cyilima Rujugira. Muri icyo gihe hateye inzara ikomeye cyane yari yarayogoje Ubwanacyambwe, Urukaryi n'Ubuganza. Abantu benshi bari barabuze ibyo kurya, inzara iba ikibazo gikomeye cyane mu gihugu. Muri Rusororo hari hatuye umugabo witwaga Rwaserera, yari umukungu ukomeye cyane afite amasaka menshi abitse mu bigega. Kubera iyo nzara abantu bo muri utu turere bajyaga iwe kumucaho inshuro, abandi bakazana ibimasa n'amasuka kugira ngo babone uko bahingira Rwaserera. Umunsi umwe umugabo witwa Rubanguka rwa Mpama wari utuye Buganza bwa Kiramuruzi yafashe umwanzuro wo kujya kwa Rwaserera. Ageze aramubwira ati nje kugukeza kugira ngo utsindire iki cyago cy'inzara. Nuko Rwaserera aramwakira, aramuhaka, amushyira mu bahinzi be kugira ngo nawe ahinge nk'abandi aca inshuro. Ariko bukeye Rwaserera yagiye kureba uko abahinzi be bakoraga mu mirima ye. Nuko agezeho abahinzi bahingaga asanga Rubanguka yihagarariye yonsa umuyini ntacyo arimo gukora. Nuko Rwaserera aramurakarira, aramutonganya ndetse aranamutuka amushinja ubunebwe. Rubanguka yababajwe n'amagambo Rwaserera yamubwiye, nuko Rubanguka afata isuka ayijugunya hasi, ava kwa Rwaserera atani inshuro ye yari yaciye. Nuko Rubanguka rwa Mpama arakimirana yisubirira iwe i Buganza bwa Kiramuruzi. Amaze kuhagera yatekereje abaturanyi b'ibyamubayeho, ababwira ko Rwaserera ari umukungu wasagutswe n'umurengwe ndetse ko ari umwirasi kabombo yabaye n'umugome. Nyuma yaho Rubanguka agisha inama abo mu Buganza yo gutera Rwaserera no kumenya ubukungu bwe. Bamwe baratinya, bavuga ko gutera umuntu muri ubwo buryo bishobora kubazanira ibibazo ku batware cyangwa ku bwami. Ariko abandi bari bararembejwe n'inzara baravuga bati tuzamutera batwice aho kwicwa n'inzara. Nuko bugorobye barikora berekeza i Rusororo. Bagezeyo mu rukerera maze baterurira rimwe bavuza induru bati umwami yatanze Rwaserera. Maze abantu bari bafite inzara bumvise ayo magambo barahurura. Nuko abantu benshi bahita basatira urugo rwa Rwaserera. Nuko igihugu cyose cyashikiye Rwaserera gisahinda, baramusakiza, batwara ibyo yaratunze byose, ndetse urugo rwe baranarutwika baruha inkongi y'umuriro. Nuko Rwaserera arahunga kurwa mu byo atyo, azize akagambane ka Rubanguka rwa Mpama. Kuva icyo gihe iyo Abanyarwanda babonaga abantu benshi basahinda, bateza imvururu cyangwa bakora ibintu mu kajagari, baravugaga bati bateye Rwaserera. Iyi rero niyo nkomoko y'insigamugani bateye Rwaserera. Mu yandi magambo, gutera Rwaserera bisobanura guteza imvururu z'urudaca. Abantu benshi iyo barimo kugenda basahinda cyangwa bakora ibintu mu kajagari, baravuga bati bateye Rwaserera. Uyu munsi iyo umuntu avuze ati bateye Rwaserera, aba akoresha izina ry'umugabo wabayeho kera, ariko rikaba ryarasigaye mu rurimi rw'Ikinyarwanda nk'umurage w'amateka n'umuco w'Abanyarwanda. Mwakoze kubana natwe, twandikira hasi muri komenti utubwire indi nsigamugani ushaka kumenya aho yakomotse. Nimugire amahoro.